Naho ubundi inaha dore abandi batangiye kugusekera. Nturebe uriya mugabo se? Dore ubu bararangije. Ariko nicyo gihe. Ah, nje rero nta rutege nifitiye, narananiwe rwose ubwo. Ubu uhinze kuhinga iminsi 2 se ukaba urasoje kubera amafaranga? Iminsi 2 se? Bo ubwo rero cyo ngahitamo, hari iki nakweretse na kiriya cyo hirya, hitamo icyiza. Hano ntabwo ndi kukireba neza. Zamuka dore. Ariko rero iki gitoki ko ntabwo biri kunzamo neza, kuri nagiteganyije kuzagihemba umukobwa wanje, ariko nta kibazo. Urareba ni mujuba original. Ko nacyo ntikirera neza. Kwera se? Ntabwo byamara mu wakweza igitoki, kwari uko nyine njyewe n'aho abantu banzi ngo ni umukungu, wakweza igitoki kikari hafi no gusha. Gusa ikibazo, ntabwo biriya bitoki bikomeye cyane ngiye mbikunda. Izo nzuki zijya kure. Ariko ngiye ndumva ndahitamo iki kiriya. Weya, iki nicyo cyiza. Mbwira ahubwo amafaranga yayo. Iki se? Eh. Manza ucitegereze neza rero, nawe ubwo urebe urambwira. Dore nagize ngo nteyemo n'utugori, bavuna muheto baraje barahagaguza, nsanga ni igikenyeri sha. Aha se barabikwibye? Ibaragiye. Bakuze abajura dusigaye dufite muri uno mudugudu. Nareka sha, hari inzara hanze aha. Inzara se nawe kugeraho ngaho umbwira. Ngaho ndajyana iki? Urampa 8000. 8000? Ni 8 rwose. Kugera iwawe umenya aho Arega ugera menya ngo amafaranga wa mugore we. Ubu se ngewe nayungukamo? Nyine nanjye maze kumenya iki ibiciro by'ibitoki. Bushize ntuzanyansibura niwe waje shahu munyamunyanje, yaraniye no hejuru iramanuka iri gucuncumura ikora ku butaka, ifite inzara 82 bagishyize ku munzani, umunzani Gereranya ari gurapfa. Nkawe mbese ari nkawe umuntu akayaguca wayatanga? Ubu se nayakuramo? Mva nkubwire. None Ndaguha urama angahe? Ndaguha 2500. Ndagashangwa ndagatora mama. Wa mugore we, koko ubu si uje kugura urukwavu? Eh? Uyu si kugura. Urukwavu niwe rwaguhenda n'inyama. Mwareka nkurembereho uruse mwebwe byo 2500. Ndashaka iki none se? Ariko Nuko muzakira mwa bacuruzi mwe, muzakira ni impamo y'Imana. Ariko bakireke. Eh, Twapfa nawe, inyungu yo ni iyi. 2500 ujyana ugicuruzamo 90,000. Ubu se Umva, iyo nyungu si ubwo uzaja mu ijuru? Jyanda gira 6000. Erwa rero kubera ukuntu natukana ubu ngumye aha ngaha wanantuka, ariko Ngenda gutukira iki se? Ngiye kugura nk'umuntu urabanyatayemo, basi wenda nunguke duke, ariko nkigure. Ubu navanga undiho n'ibitutsi jugujugu. Ndaguha amafaranga 3500. Ye wa mugore we rero, menda tutarashobokana, igendere, ndakigurisha kanyunga, gendere. Ubusa n'ibyo ngibyo ntuzabera nsira ejo twarahageranye, aravuga ati rero ndaguha 5900, nubwo ntiwakuzuza arawe ugashira icyo gikoto c'ijana, aranga, nanjye ndaganga. Nje rero nkundaga akasuzuguro. Ntabwo gakunda. Nagataraya nawe mu gitondo yavuze ati Iya, dore ni inote nshya. Azanye. Ngera amahoro. Angahe? Impamvu nguze nawe ni uko Mpaye utagitera angahe? umwaku. Angahe? None se ubwo si 4000 se? None Anda wa uretse anda yewe. Uretse nkureke. Oya habavu, nta nzara mfite iteye gutyo. Gerwa, ariko nyumva. Iki? Ariko nyumva. Ntabwo ejo bundi wavuze utunguriza 2000 aho ngaho? Ibyo rero reka kuzana Ntabwo ibyo bintu. nabiguhaye se gerwa? Nyine muje muraguza abantu ariko mutagamije kuzabacurira ineza mwabagiriye. Sawa, ntabwo Mbese bicyura, ibyo ariko bihuriye byose se ko n'iki gitoki? None se uragira ngo ntayakuraho? Ngavuga uti reka nguhende kubera ko ejo bundi nakugurije amafaranga, wenda binyuze muri iyo mvugo nibwo ndabyumva neza, kandi nabyo None se ntibyashoboka. ntabwo uzayanyishyura? Umva rero, shiraho amafaranga 500. Ntacyo uze kuziyafata. Oya, wintega iminsi. Umva rero, ongeraho amafaranga 500 hari uko nakugize. Njye ntayo narenzaho. Anda fata, mwashyiraho amafaranga 200. Ariko gerwa, nakubwiye. Ongeraho igikoroto Ntayo cy'ijana. narenzaho, ntayo narenzaho. Ngashyiraho 50. Ntayo mfite. We, ntabwo ndomuhira imbere wo gusuzuma, sinakubwiye siko nakundaga ibintu by'aga. Igendere. Buri gihe cyose urandusha. Igendere yewe. Biragora. Eh, Nta kibazo rwose. Sawa sawa, igendere. Kwa Sibomana Ariko ubu koko ubu nari nguhenzera. Ntacyo, ariko reko njye kwa Sibomana urebe ko atakima. Igendere yewe, igendere kuko nyayo igikoto cya 50 dore ngo arandara. Umva se. Umva yewe, bo gapfa kugazana, ariko rero unyubitseho urusyo ndagashahurwa. Iyo ubyanga Sibomana hariya afite ibitoki biba byarakuze rwose. Ariko ibyo byo kwa Sibomana Kandi bineza. ko ari ziriya kirabiranya, uzabaze ntuza amapfuruka. Nta kintu. Ntiyaguzeyo karamasenge agasanga mu nda mo hagati ni ibititigiri Yewe gusa. singura iby'imineke, ngura ibyo kurya byo kugurisha muri Tugenda iki wiyungukire. gihe Rero, Rero muri ko tunyunyusa. ntakijyana nonaha. Uragitema gihe ki? Ku mugoroba ndaza nohereza umwana aze kukintemera. Nimugoroba. Ikindi cyashize kuko nkitemye gutya kiranamba. Reka mbanze njye gucuruza icyo nari mfite. Yego. Ubwo ibyo birakureba. Ko ntacyo ngitiranya nacyo si Dore ikivovo muramenye mutemera hano hejuru. Iki kivovo uramenye mutagica nabi ugasanga unkoreye ku mubyare. Niko se nyobewe gute? Iyo nzira unyuze urayizi ko bayifunze hariya haraguru. Nawe ufite igihisha ruguru yo. Umuntu wafunze amarembo. Amarembo. Abantu bakajya baca yewe. Ese kuri ukwiruka ugiye gucuruza? Reka nze dutambikane ye. Buriya rero ntabwo ukuntu ibintu byaba bimeze. Ariko se bitewe wa muhungu umeze ubu se uje gusinzirira? Ariko umuntu w'umusore nkawe iyo ubona uje kuryama ku gasima uvuye mu rugo tuvuganye. Wagira ngo umpayemo ibisinziriza. Sinziriza. Oya, naje nzi ko ngiye gutegereza nega, nari nzi kuri bunyure hano. Ubu ariko uba ureba bizavamo. Uba ufite urugo waza ukicara ahangaha ugataha udatahanye umuhahano? Ubwo se hari imbwa itunga urugo wishinyagura? Ndarutungisha ikize? Ubu amafaranga umbwiye ugiye kumpa koko ari nkawe Ubundi se ukoze wayatungisha byagutwara iki? Nta mbaraga ufite. Nkora iki se? Ndabona wambaye amasaha are ahenze agera atorokweto rurenze. Uza kwicara ahangaha. Mbure byose nk'ingata imennye. Ubu niho mwabonye agasima. Ngase ngawe winyinjirira basi. Ubu akuka gake mfite urajya nako nkakoreshe gashiremo. None se tuvuye mu rugo umbwiye ngo iki? Ntumbwiye uti ndanyarutse, hari akantu nje kureba kuri botike, ndahita ngaruka? Cyahirwa nayo mbizi kuri buhansange gusa, ariko ntabwo nagutengushye. Si uhansanze se? Kereka wenda iyo ubusanze nagiye, kandi dore ndahari. Isoni koko, kuri hano manywa y'ihangu ureba wifotoye nawe bose uri gusinda. None wagira ngo ngire nte? Nari nshonje, nari mpaze, naje kugaruka umwogo wenda, naje kugarama. Ubwo urumva ibyo ngibyo igifu kibisi. Niba uraritse se ejo uzawurarikahe? Kandi ngiye gukora. Ubu uje guhangana n'aba basinzi barahabuze ku muntu w'umusore mu myaka ufite. Cyakoze. Jya imbere se tugende niba ubyemera. Tujye cyangwa njye gushaka igare. Igare se ubwo wikoreye ku Erega mutwe? Ndabizi, ubwo ni umuzigo wa danger, ubwo ni wandi bagenda kuzana. Igare se Breakdown. urarishaka urarifite? Nyine Cyangwa n'ubu ujya kuri turajya kurikodesha hasi, amafaranga yampaye kubizi ko ari makeya. Jya imbere tugende, cyangwa umbwire nifatire abandi abakeneye amafaranga None se ubwo barahari. urabafata ibyo twumvikanye maze byo ubitesha agaciro? Jya imbere tugende se, sinshaka guhangana Ngana hari n'abasinzi ibi b'aya tugenda, ariko masaha. dukoresha iminota mikeya. Nakubwiye ko hari umuntu ngiye kujya kureba mu kanya, nawe ufite akandi kazi. Ubu se wamurebaga ahangaha wari usutaraye? Erega nari ngutegere. Nese ubwo nta telefone mfite, nawe ntabwo wigeze umpa na nimero zawe. Nese ubwo nari Njya imbere. twari kubonana gute? Akora murashoboye. Ese wowe ko waje wansize, wabonye ngo turaza kuza kuzindukana? Ariko aha hantu bwambwe urahahingira angahe koko mu by'ukuri? Ate ndimo no gucamo hariya hasi hose. Urumva ni ukuva aha ngaha uko hateye ugatambika ukagera no kuri kariya hariya hasi ho turahapatana ukwayo. Icyo nashakaga rero ni ugutera imboga aha ngaha kuko ntabwo nzongera kuhatera ibigori. Nawe hatera ibigori. Ese sinahita ntanangira n'ubundi? Tubanze tuvugane amafaranga ariko. Amafaranga? Kubura Yamba da. Nibura kubura. Kambwira njye utameze ahantu. Urameze mu 10, 12. Kureka vuba, kuva aha ngaha kugera hari 12,000 urahahinga iminsi ingahe? Si umunsi umwe? Si iminsi 3. Ese iminsi 3 ugura uhingira angahe? 4000? Ese nta ruhembo ruzabonekamo? Ese uruhembo uzarumereza? Uzi ko iyi isuka igeze kuri 600. Isuka igura. Ntushaka, nimba udashaka isuka yawe umbwire ntuza nguhe iyanjye. Hari Oya. ikibazo? Yewe urameze ayo ngayo. Reka nkubwire, aha ngaha bahahingira 3000 kuva aha ngaha kugera hariya. Ni 500 hano na kariya ni 500. Komeza wiraze Nyanza, wenda Numva bigoyera. Wenda amakashi ashobora kuza ukareba icyo yakorera. None se ariko reka nkubwire, hajya nguramiriza angahe? Ni amafaranga 3000. Reka nkubwire, mva nkubwire bye rwose, bitatu ndabyemera, utumeza kano gatoki ngenda kihemba. Akase. Aka ngaka ngenda kihemba njye gukora. Ariko twaba tunagurira. Njyewe urameza bitatu n'agatoki nzagace njye ngihemba. Bitatu yose mwe. Bitatu byo nta kibazo. Hano Ntabwo kubyemera, oya. Ahubwo reka ngaca umwana hano kugira ngo kazakure. Oya, njye ndakunda gutya. Bwira se tubwire vuba mpite ntangire. Aya 3000 sate. Njye ntabwo bitatu. Noneho nkwe. Amba bitatu nkazagira. Umva, nimba ugashaka, urabizi ibitoki ku isoko birahenze. Iyo birahenze muri misi yana urabuze. Birahenze. Ahubwo nasize ahubwo sinzi Kiro ni 500, sibyo? Tuguriranye rero, hano harimo ibiro byanga byakunda birimo 8. 8 birimo. 8. Sibyo? Ikintu ngiye kugukora rero, kano gatoki Kaga mbereza ariko kaga wajye muri Reka nkwereke. Kuri mukungu wajya Witonde nyine. Mukungu se wabitoraguye ibi ngibi ntabwo nabyo. Ahubwo dore ikintu tugiye gukora. Iki gitoki tugiye kucyura amafaranga 4500. None tukimara kubibara 4500, hano urahahingira bitatu, hanyuma tuzongera kuri icyo cya tanu tugihere ahangaha. Niba atari ngaho kanigende ntabwo nahakora njyewe. Nabageze ubwo. Ntabwo ntabwo ngo nakorera. Ibyo ni Urashaka abandi reka n'ubundi reka unarahenda barabivuze. Kugira ngo niwe muhinzi wenyine uhari. Sawa, ugende bashaka uzabona abandi. Ujya kundeba se ari impuhwe. Ngo ari impuhwe. Ntacyo sha bishokoro wowe umaze kurenga. Ntasoni. Igitoki kingana gutya uka yakosha. Abantu baragwira. Ko tere Bakamumpaye niko gatuza kunkoresha gatuna mbwe. Tere we n'umuhungu wawe meze neza. Kamura mungendereze. Kugendereza gitemedere n'icyango. Ngo igirayo iki have ugiye gukora iki? Abo duteme igitoki. Iki yese mutema? Ariko se wari Igira reka duhiteme igitoki twigendere. Iki yese mutiye gute? Oya, utagitemera hasi kikagira. Umuntu atemera hejuru kikamanuka neza gikobotse. Nese kumfata wandekuje. Byose mujye kugitema aho. Itonde wewe. Ase wase nkiteme. Mfite akandi kazi ngiye kwi uranyishura. Ariko se we wa mwana we umva egera igitoki ari. Uranyishura. Kata wegera igitoki nkwereke. Nese ari mu bigi. Bava muzani iteme igitoki. Uragitema ndagukata. Ako se ndagukata ejo. Ariko muretse nkitemera igitoki. Mwese murajya uteme hagarara ahangaha. Ngwino uhagarare iruhande rwanjye. Hagarara iruhande rwanjye kubwira. Ariko vayo hano. Uranyishura se? Tubanze twumve igitekerezo cye. Igitekerezo cyawe ahubwo igitekerezo cyanyu mwe. None se wa mugabo iki gitoki ni icyawe? Ndakubaza iki gitoki ni icyawe kweli? Nese icyo muje gutema ni iki? Ni iki ngiki? Ahubwo se ugikiye umukanana uti ko abantu bo bahangaha benderanye. Ko ndimo gukorera urutoki rwanjye ibitoki byanjye kugira ngo bigire usuze ko igitoki giciye umwanana kibasha gukomera vuba vuba. Ase ubundi wa amafaranga wampaye mbona ni ingiga yose ngende karita purayi ugiye kwikorera uruntu rungana gutya. Ariko ubunebwe bw'iyi minsi bwo uranyongera. Ndakubwiye ngo hagarara. Uranyishura nawe. Ndakubwiye ngo hagarara utabushwana na ba nyir'urugo. Gute se? Oya twavuze ko ugiye gutwara igitoki cy'amabere anga cy'amasera atatu. None ndeba uruntu rungana gutya nge se ndi imodoka. Uranyishyura n'ice n'ibiri. Buretse gato. Gute uyu muhoro wese naje ngutwaye se? Kihorere se buretse gato. Uranyishyura yo kuza. Ntibashaka kuntera umwaka. None reba n'uyu nawe yanze kuva mu nzango nkiteme tugende hakiri kare. Nge ndashaka kubaza. Kuki mvuga mukamvugira mu urumva ariko kari buntunge mpaka. Ndavuze ngo se. Ikize. Suko wagira ngo wamugana ibintu ntabwo ari imikino. Iki gitoki muje gutema ni icyo kwanda. Nimubanze muvuge, muvugishwe, nimurangiza mumbwire ko mucecetse aho ngaho, mvuge ibintu. Ngenda avuze ngo Wa mugore, nje gutema igitoki cyanjye naguze. Ntuntundagire ariko. Ntabwo nkutondagiye, uyu nguyu ari ntabwo akajumba wakarira agasike. Ntako ariko abakene niyo mpamvu ngo nta nijoro muzabona. Ariko Harya si harya ubundi ko ndeba uyagara ko wita ku nka? Njyewe akajumba kamwe wankinditse niri twamaye se buriya kariya wowe ukariye wakwikora untungana gutya. Mbese mwarangije kuvuga mbabazi kuvuza ngo None reba uyu nave mu nzira nkiteme ngende hakiri kare. Ugatemwe bitse hasa ni wowe Cyangwa- None se wowe watubuze iki gitoki? Igitoki ni icyawe? None se wari amafaranga wampaye kuva mperuka? Ntayo naguhaye, nayahaye nyiracyo. Nyiracyo se? Ngewe Nini? iki gitoki nakiguze nabigiye bija niwe nishyuye, ndeka rero nitemera igitoki kuko sinkitemye mu kwawe. Mba nkubwire, ubu tuvugana ndaguhonda. Kandi uyu mugabo Ndaguhonda wa ndamubaga. muhungu we, ndaguhonda. Wowe ayo ni amagambo ukoresha. None se ubari mu Abandi biki? se abantu barababaga. Ntese ubari mu biki? Ari kunyitambika, mfite umuhoro ngiye Navuze gutema ngo ubu igitoki. tuvugana. Ubu se ngiye gutema nkasanga ndamutemye yitambitse mu nzira. Ubwo icyo ni ijambo uri gukoresha, ngenda kubwira utanteza ibibazo. Nimba ari nacyo Ngewe kibazanye. igitoki, mbabarira aho kabyara we, mbabarira wa muhungu we wandetse. Umva Ngewe wa mugore. rwose muvandimwe, do rwose nawe urambitse Umva wa hasi. mugore we. Ngewe ikibazo, nje kwitemera igitoki naguze, uwakingurishije ni icye, wowe sinibaza impamvu nyitambika. Nicyo bishingiye kuki? Aha ko ari mu kwanjye, ntaguze amafaranga yanjye, aha ni mu ngarigari bampaye iwanjye, urumva? Ariko abantu b'abasaza nyamenaga baritakuma bakigira ingegero, bakigira Ese abajura. Ushatse kuvuga igitoki, iyi sina ntabwo yari ifite izindi zabya bitoki, ntabwo yari ifite izindi nyinshi cyane, urumva? Haso niwe muje ubuse mutasaga mukagitema, ugasanga mukanuye ku kagari n'abarezi. Akava mu nzira nkitema nkigendera. Ubwo se ari uyu ari nawe uri mu nzira y'undi ninde? Wowe Yanze wakwebye ko ukaza nitwe ni ugatemera. igitoki no. Cishwa aho ngaho, utemera. Mva nkubwire, uribeshya, uribeshya, ndagukubita sinkangwe ngo nuko Ngaho nimba ari nacyo cyabazanye cyabazanye mujye mu- mundebe. Ndavuga Mwese wa bari mugore. mu biki? Ariko se We mwivane- we muvane mu nzira Sinkubahuka. nyine nitemere igitoki Sinkubahuka. nigendere. Ndavuze Mwese bari mu wa biki? gicucu, iki gitoki ni icyanjye, uwo Sasa waguze rero nawe. ngaho nanyishyura nigendere. Ufite nimero za- Nanyishyure nigendere mucyitwarire. Ariko wa muhungu None se nawe bari mu akari biki? kera ntuzasubira. Uzi ko naboroheye mukagira ngo Ntabwo n'impuza nzongera n'ibintu kuguha ikiraka. Oya nawe ariko Ntabwo kuvuza induru no kuvuga nabi bihagije. Okay, Ngenda sasa. ashaka Namubwira kubaza ngo ngo iki nigendere. gitoki ni iki? Urusaku muri guteza muri karitsiye byagenze bite? Ngo utwaye iki? Yewe rwose. Ko mwabujije umwana kuryama? Mubwire mwavuga nigendere. igitoki, igitoki isi yose Umva rero wa mugabo we, ngewe nifitiye ikibazo. Ngize amahirwe. Nyumva rwose. Ngize amahirwe bisamaza Nyumva abantu. rero. Wangize Nyumva amahirwe rwose. bisamaza abantu. Mwa bantu mwe, sicyagwangana n'uyu mugabo. Sawa. Ikintu kinzanye aha, uranzi muri karitsiye. Ndakuzi Sinjya rwose. ntwara utuntu tutari utwawe. Cyane rwose. Ngewe bigiye bijya yanzanye anyereka igitoki kiri hariya hirya, ngo afite ibitoki byo kugurisha hano hariya imbere. Ngenda amubwira ngo icyo gitoki nticyeze, ati ngwino ndakuzanira ikindi. Ngeze aha cyari kikiriho n'umukanana. Ninjye uwuciye. None sanze uyu kagabo ari we ugiciye umukanana, ngo ni iki? None se kwa bijo bijahageze hano? Yego. Ndabizi se ko ngewe yambwiye ngo kiri mu rubibi rwe. Kuki mwe? Mba we, ntabwo nagutumye kunkorera. We buretse nawe. Bange ngata ariko nikore igitoki. Tuza wowe, wowe urabanga ingata. Iki kintu ndakigutura abantu. Urabanga ingata iki Wamubwiye gitoki uko nyiracyo. Urabona uyu mugabo ahagaze hano abima igitoki mwavuganye. Nase hari amafaranga bampaye? Eh? Mwebwe mukamya ikimasa. Oya njyewe Uyu murima ni uwa wanzanye, Kagabo. ngenje Ibyo kwikorera ngibyo igitoki. muzayamabevaga. Nambwira ngo Umuntu nyereke yakamye ndakireka. ikimasa, Mugera mu atari mabara. yo mpagarika. Usanzwe Bange umeze ngata ibitoki. nikore igitoki. Muve hano Turi mugende. kwa bijo bijya, Akira dore aho nawe. bihera. Akira. Fata Hariya umuhoro hirya wawe noneho ugende. twagakanye. Niba kugitema byananiye we cyitema. Mugende. Ni ureka nkubaze se ubundi, reka nkubaze. Ariko Mureke mwagize intambara. ngo hari nta mategeko Bisaba. aturengera ariko. Bisama ntuhari? Ndaje. Reka nkubwire nkorohereze, bijo bijya wamuhaye amafaranga? Njyewe namwishyuye amafaranga 4000 byanjye. Nimba ari 4000 rero Hagarara hano wowe. tugende. Yewe ko murimo gutongana cyane, byagenze Wowe gute? se bimeze bite? Kandi Ninde waguhorera? Kaga nari nje kugusaka. Eh, washaka? Reka mbereke ukuntu bigiye Nyine. kugenda kaga. Yego bisama. Urareba. Buretse gato. Tubanza twumve. Tugiye kuva hano tugende tuzane bijobije atwereke ahe hageze he. Ahawe hageze. Ahubwo se Ubwo turabona twagiye muri Njye rero reka Mwaretse mbabwire. tukamusanga Nta nubwo byose. ndahava, nta nubwo Oya, noneho tugende, ndahava. Genda guma paka aje ameshe igitoki cyanjye. Nyine wowe Ubwo se ndakubwira. ni gute ni umuntu ibiki yazajya byabereye atakaza hano? amafaranga? Ariko Umva se, muzi ko ndi umucuruzi, mba nkeneye hari abashyitsi kunguka. barimo kugushaka, Mbabarira nawe. bagushatse. Asobanura wowe butakiye. Bwamaze. Ese iyo mikino muri gukina Muze ni iyi? tugende. Ese Urahagaruka ni ibiki byabereye hano? Abereka igitoki cyane Muze cyangwa tugende. tubanze tujye niwe tumurebe. Ni ibiki Muze byabereye tugende hano? mbereke ibintu dukora. Muze. Cyane uyu si umuyobozi, ntabwo ari neza, ntabwo Wamubwiye nubwo abantu bari kumfatirana iki gitoyi nagiguze na bigiyo bijya none ngo ariko ngo bigiye ntabwo uyu ni umuyobozi wanjye arahari. Ni uwawe se? Ese hano ko tuzi ko ari mu murima gwa Kagabo, bijiyo bije wakiguranye nawe gute? Muve mu murima w'abandi. Hano ni mu murima gwawe twese Mbabarira, turabizi. abanywi murasangira mukarengera. Ariko nawe guhirika abantu Ase kunkubita, urankubita utananyishyuye. Ubu abantu tutahurira mu kabari ngo dusangire tuzajya tutagira ijambo. Wowe tugende unyereke Ntabwo amafaranga Murima ni agenda ugwa yahawe. Kagabo, kiriya gitoki ni icya Kagabo. Ariko uyu wahurutse yaje Ahubwo sinzi nk'iy'agatera. impamvu. Siwe ewe ma mama budunyu mbaye Nje gutegura utuntu hano. Mbase ntuza yanjiriye ako ntuza ntabwo yageze ahangaha. Nde? Ma ntuza nyiransibura. Ntawe ngeze mbona. Kare twahuye arambwira ngo imigozi zabo babashumba ngo baziraye. Ngo? Muri Nyakigezi. Imigozi y'ibijumba? Bahurutuye ngo bazirangije. Nta Uko nyine ngiye mu nama sinabikurikirana ngo njeyo. None ubwo biragenda bite? Wagiye se ugafata isuka ukajya kubinyogoza nubwo byaba ari imishuro, ubwo abantu bahahurutuye bakahahera imigozi uzi ngo ntibazasubira inyuma baje gukura. Maze ntitubarege ngo baturire ibijumba tujye Urarega se wafashe nde? Nawe rero ibintu uvugaga kaga ibintu nk'iby'abana. Ndabona ntuza yanje. Reba akayoga kandi naraye nzanye. Uraseta urugo. Naraye. Ako si iyo ubanza ukanywa amazi ukaba nizo ari ngombwa banywa zikabanza zikagushira. Induranywa amazi. Ariko iwacu twabahaye nta iwacu warozwacu. Have. Dedera yewe. Maze ibintu urangaga no kumva ibintu byawe ukagenda ukurandaka. Narangeze ku kabare. Reba ngo impande y'ihembe munsi y'ikarabiya. Ibumoso bwa gakoco. Narangeze ku kabare. Nsangayo Sayidi. Ubwo abanguriye icupa. Seruhungu nawe bayikubisemo. Ati mzee uracumva ni ndari abaguzi abiri. Secho kaba yahageze. Secho wampfundurira. Mpereza hano. Secho rero abaje nawe ari kudoya. Nagatangaye ijoro watashye. Ngo yabonye se muharahakatiye arabwa ngo reka mukurikire ngo amwibarishwe dukara. Dukuru. Umugore wa Setako ngo yarahukanye. Setako se. Umugore ntiyahise amutakayisangira sehene. Nayiza ngo nuko. Yego ko. Yaragiye. Ahubwo sekwene niwe twahuye. Ako ngo umukobwa yarutse kubyara impanga. Wande? Wa sekwene. Sintamenyaga amakuru mazima. Ansangagaho. Wabyaye ni umukobwa wa Seruzi. Atu, nari nabitiranije. Nari nabi. Ngaho itereke. Mwiriwe mariya bijiyo bija. Muraho. Mwiriwe muzenzi. Mwiriwe. Mumbwire neza. Ngaho se. Ni ubuhoro ko mumwikoreye n'ingata zidafite ikintu se. Ni ubuhoro ariko. Komera nyagacuruzi. Babarira rwose nta bintu byinshi shaka mu mafaranga yanjye. Kubera iki? Twaguze Kagabo yakirinye. Navuga ubujya gurisha igitoki kitari iki. Ndese? Umugabo wawe. Urujya ndavuga se. Nta rutoki dufite. Uruhe se niba murufite mwajye mugurisha ibyanyu mukareka kuza kugurisha iby'abandi. Kandi ngewe ndi no gukererwa ubu abakiriya bambuze. Si Kagabo agize ati Kagaburirwa inturo. Umva ikibazo turi kubaza hano: igitoki wagurishije ni icyawe? Aya makuru ndabona ibintu. Igitoki wagurishije ni icyawe? Wereka kumbaza ubusa. Nakugurishije si igitoki, ni nawe twaguranye. Umutekano. Uriya mushubuza tumusanze bari bicanye nijoro bakijishe. Ariko se uretse n'ibyo, ko muzaba mubona ko nyesi ngewe ari ngewe uzi gupfusha ubusa amafaranga, naguhaye amafaranga yegera. Mbese bigenze gute kutagiye kugitema? Nyine se simvuyeyo, hanyuma uyu Kagabo tukamusanga Yarangije agihagaze Kagabo. impande, agahita avuga Kagabo ngo ni igisambo, witonde ubwo cyangwa. Igisambo cya hehe ko dusanzemo? Wowe urabizi. Wari bwakubitwa n'umugabo, wari bwakubitwa n'umugabo utari uwawe? Mbese avuze ngo iki? Agira ngo umugabo wawe yandenze Maze amata. rero na Ngewe nyihere amafaranga nigendere, kuko Ntabwo amafaranga igitoki yambujije kugitema Kagabo. Ubundi Kubera Ngo iki? ni icye, ngo ni mu ngo None? ni ngo niba yavuze ngo niba ari igisigisi, ngo ni igisigara, Mungarigari. ngo ni mu ngarigari ya seda, ngo hariya ngo harengere. None ikindi kintu cyo kukubwira. Abo bose bakuri uhagaze aho baba baravuze ngo Uzi n'ikindi, kugira ngo ibintu byorohe, dore umuntu wahaye amafaranga nguyu, njyewe ndagiye. Icyo nicyo Igitoki nahereye. cyanjye nzaramuka nkibuze, do ndagatora None mama se ubwiwe muzamura. n'iki ko ari icyawe, ko utawivumbura wenda ni Twumva. ubwiwe n'iki? Muze, Ngo kiriya gitoki kirimo. ni icyawe cyangwa ni icy'umugabo? Icyo wagurishije ubu. Kiriya gitoki wagurishije ni icyawe cyangwa ni icy'uriya mugabo? Nicanje ni mukwanje. Twagenda ukabisobanura, ukanyereka urubibi rwawe na Wige kugenda. Urubibi rwose ino niransina niyandi niyo wayiteye. Ninde wa Ariko uyu mugabo ra Ubu umuntu ntabwo ikirakuri umupagasi ukamuterera isina, isina izera ujye Ahubwo se kaga kabiri Mbese- kangahe bijiyo bije atera insina mu kwa? Muga, Icyo nacyo ni urubibi ikibazo. iby'urubibi Igihe bijemo. mwahereye birabyara. Ndakubaza nyine. Ntabwo kimwe baba bakanyishyura Tugende. nkigende. Genda. Tugende. Mbese iby'urubibi Niko Kagabo. Yewe mbabarira, mbabarira, nshaka amafaranga ngewe nigendere, ngewe nshaka amafaranga. Noneho ibyo bintu bive mu mazina, ni ukuri kw'Imana. Ngambwira wa mugabo, ubwo ruribi uri kuvuga ni uruhe, ni urwa hehe? Ahubwo werekana igitoki cyawe cyane icyo wagurishije waririye amafaranga. Eh? Werekana igitoki waririye amafaranga wagurishije. Nyine iki gitoki kiri mu kwawe gute, mu ruhe ruha? None kubeka byaro ko ari ibintu byigaragaza, sibyo? Ko ari ibintu byigaragaza. Reba urubibi rwa bijo ruza ahantu uru rubibi rurahurira he n'iki gitoki n'iki Gutese n'isi? Nyine njye ikintu ndi None se gusobanuza umuhati si nguyu ba We umuhati si nguyu? Jya mfasha unsobanurire. Umuhati si nguyu? We, iyi nsina ni wowe wayiteye? Umuhati si nguyu, si urabyerekana? Ibyo by'umuhati rero, iby'umuhati ntacyo bivuze. Njye naritereye insina yanjye, vuga uti wenda iyi nsina ni wowe wayiteye. None ubu nirinde ucaga ibi Ngenda reba aho bitoki. umuhati. Ikibazo, ikibazo cya mbere: wemera yuko uyu muhati ari rwo rubibi? Wemera Nabyemereye yuko ko uyu cyangwa muhati bihakane. ari rwo rubibi? Nawe nyiri ugutema igitoki, ngwino ubirebe. Dore umuhati nguyu. Yeah. Aka kazi kanyu ubundi aka ni akazi naje mu cyami intambara. Mbese urimo guterekera cyane. Wowe iki? Urongera kuzugurukira mu isambu, ndaguha nyoko. Ariko isambu yawe iri hehe? Urongera We kuzugurukira mu isambu. utankanga. Nanjye utankanga. Ubwiza Mu ukuri. izina ry'Imana, reka nkubwire. Reka nkwereke, ntabwo wandenza amaguru, ntabwo wandenza amaguru. Mbese muyobozi, njye nambwira ati iyi nsina niwe wayiteye, ibyo ngibyo nje ndabyumva pe. Kandi n'ibitoki byose byeraga uzabaze na data ntuza se Macibiri, ni uko ubu nyakwigendera. Ukankwereka jya kubaza nyakwigendera Seruhungu. Njya Mubaze kumubaza uti njya kumubaza Uretse he? Uretse bijobije, nka nkubaza ikibazo kimwe. Uteye hano ibijumba. Yewe Kaga, ndabona Uretse bikomeye. Ubwo iby'abashitsi bawe rero nusanga Ahubwo genda ubambwire ngo ndaje, genda ubambwire ngo ndaje. Ikibazo nandi kukubaza: uteye hano ibijumba, ikijumba kwa kundi kigenda umugozi wacu cyangwa Kigenda uruyuzi. kibyara, uruyuzi. Uruzi rukagenda Ubundi gutya, uruyuzi ni rwo rukagera mu kundi. Wagenda uja kurusarura ngo n'urwawe, ngo kubera ko waruteye. Ariko kubera Kubera ko waruteye mu kwawe, rukagenda rukagira mu kundi, ese wakurikira ibyo bihaza ukaja uja kubisarura ahantu Aho biri. hatarahawe, ngo nuko ngo uruzi ngo rwavuye iwawe? Kurabona iyi nsina ukuntu byagenze, njyewe nabyitegereje nkuriya. Aha ni mu kwa Bijoriji, biragaragara n'iyi nsina uko bigaragara niyo nyina w'iyi, ariko kwa kundi insina zigenda zibyara, Zikagenda zarabyaye zibyara mu zigera mu kw'abandi. Mu kw'abandi. Wagurisha igitoki kitari icawe. Oya. Nongere nguhe ikindi Ndazirimbura zivemo. Witonde, uzirimbura se ni mukwawe. Nongere nguhe ikindi kibazo. Arimo kubyitiranya na kwa kundi voka iba iteye mu gipangu cy'umuntu. None voka igishami rimwe rikaza mu kindi gipangu. Ibyo bintu wenda birumvikana ko izo voka ziri ku giti kimwe. Ariko wambwira ngo ntabwo byumvikana. Ubwo njyewe reka mbyumve. Mumbwirire mumbarize. Ndaviramo aho ku mafaranga yanjye namuhaye kandi mwamuzi ko oyo ifaranga zawe arazigusubiza. Naba amafaranga yanjye araguhasa yamaze kuyashingamo umuheha araguha amafaranga. None se ubwo murumva njyewe nahombi amafaranga angana icyo kibazo kumenya nyiraco n'uyu nguyu niba ushaka kongera kukigura urongera ukigura nawe ifaranga zifate uzisubize nyirazo. Ubwo nuko bigenze mumvire mu murima murimo no kuwumva. Tutanga amahoro mu murima w'abana. Mumvire mu murima murimo kuwumva. Mugende mukuru n'umuyobozi w'ubuzi. Ujye muntuzaho. Ndeka nikomereze imirimo yanjye. Tuve mu kw'abandi tugende. Simba shaka tanga amahoro. Ariko kaga ugize umwaku nkasitaraho gato. Nukugenda uhetse amaboko. Naretse muyobozi. Ubwo utangiye kunkanya. Muyobo. Umva nyokuru wawe. Ngambwiye. Ibyamubayeho ndabizi. None ubwo ndabizi ntunkange ntabwo tukibatinya. Ndagenda mpetse amaboko. Nawe uko abagura inose ariko gerwa ubu wowe uzamera ute uzajya ubaho ucyo muri ubu buzima koko. Uzajya uhora wifuza kurya ibitari ibyawe. Njya amafaranga yanjye nyabone. Nyabone rwose unzane amafaranga. Kuranyumva ifaranga urazimusubiza natwe reka dutange umwanya akomeza nikorera akazi kanjye. Basi kwanza ndimo guhera aha. Yewe ndashaka amafaranga yanjye. Uvuge gakeya si mwami ikigore mbone kigiye. Ariko kunaga mwereye. Ndimo gukora ibyaha. Shaka amaso we urukunda hishi. Ngende mwere mu kazi kanjye. Wamviriye mu uri mwana genda zo kwa mututu rw'abandi yagiye. Ata birarangirira aho ngaho. Basi none mwana. Ngayo reka inyamunyu tuzayigabana. Nigabana nawe nawe. Dupfana iki? Ngare aho nyine insina tuyirimbure tumenye ngo ivuyemo itazahorera duteranye. Urukumva nata muyobo njinzina narayitereye. Cuko zenda kuba insobanuriye. Kuba insina zageze byara mukundi. Bo birumvikana. Aho ngaho wenda na nisukwa ko kubona natsinzwe. Ntuzi udatsindwa kandi byigaragaza nawe ubireba. Mbase icyaba cyiza rero ariko ntabwo byashoboka hano twaburana itaka rikaka ntabwo insina yawe uraburana itaka ryaka hano urubibi rubigaragaza. Umva rero mwaretse nkakomeza nkarerura ntabwo hano byaharangiriye. Nyandikira urupapuro nzamuke muri pariki. Ibyo ndabikora ngo utanga umwanya akomeza akora ibyo akora. Ibyo ndabikora nanjye nzaruburana we nanjye nzaruburana noneho nasize ni nyinshi. Wanshakira umwavoka ndagushaka umwavoka urubanza rutaratangira. Shakira abavoka batatu. Genda umuyobozi ikintu ngiye gukorera ngiye gutanga raporo ntabwo ikirego cawe wowe aho uzagera uzishakira umuyobozi. Wowe nyandikira nje nigiye kurega mu rukiko. Ibyo ndabikora kandi ndaje mu rukuru rw'igihugu. Twagiye tunyure hano tuve mu rutoki rw'abana. Umuntu abaga yaritereye iki insina yakoreye insina iki watuzamuka kuva na kera aba bantu nje ntabwo duhuza ni impamo y'Imana. Kuva na kera sebukwe ntuza rwakendera natwe twahoze urugere tutumvikana kavuga inyama twari twadikanyije ahijya muri Nyakigezi dufite urubi n'ubundi rw'avoka. Voka none azagwa mukwe akavuga ngo kiriya kigore mukibwire ko nagiye mukibwire ko ntari wagumye hasi. Oya reka nigendere komeza mu rutoki rwawe. Ubwo ikibazo ntagikomeza nzaza nzabivuga. Oya nta kibazo nizere ko mwabikemuye. N'igihe muntesheje naco uzacyandike. Nta kibazo. Aga. Gawe we. Wakora n'iki cyane? Narigarutse rero burya. Ndajya mbitekereza ndakuza gusanga burya bifite urufaranga nadukorera. Nabonye ngo yisanuza abaye abayobozi bavuye hano. Bavuye hano dore bijo yari yangurishije igitoki wa mugabo. Yari yakigurishije na ntuza na wa mugore ucuruza boteka. Kuko bose mbabonye bashoreranye. Bari bashoreranye. Umve ngo yaraje yarabigurisha akigurisha ntabizi. 4000 byose. Burya niyo ugitema wari gusanga bagufashe nk'umuntu. Kwari urubanza narwo ahubwo. Kwari urubanza. Ariko urubanza umuyobozi araje areba umuhati ashyira mu gaciro asanga ko ubundi ni icyaha. Kurundi ariko birigaragaza. Uretse amatiku y'abantu birigaragaza. Hanyuma rero ikiraka wagihombye kuko namaze kugitanga. Bahahingiye 2000 kandi wowe wacaga 3000. Koko kandi batarahinga. Ntabwo barahahinga, arahazindukira. None se urajya ngo bigende bite? Namaze no kumwishyura. Nanjye kuyagabanya. Oya, namaze no kumwishyura, byarangiye. Rero iyo wirangayo, buryo iyo bitinze birapfa. Uzi ko nari maze gufata ikigare cyo hirya kuri wa mukecuru umwe wepfo, nzi ngo ndatumeza akavasi byo mwishyuraho. Tugende dupatane hariya mu muza ko ku munsi wo kuruhuka. Hariya ya nkuka. Ngaya. Ukorera. Nabonye. Mbonye isano z'abaye umuyobozi bavuye hano. Navuye hano, dore bijo bija yangurishije igitoki wa mugabo. Yari yakigurishije na ntuza na wa mugore ucuruza amateka. Kuko bose mbonye bashoreranye. Bari bashoreranye. Ubu yaraje arabigurisha, akigurisha ntabizi. 4000 byose. Burya niyo ugitema wari gusanga bagufashe nk'umujura. Urubanza narwo ahubwo. Hari urubanza. Ariko urubanza umuyobozi araje yamwe areba umuhati ashyira mu gaciro, asanga kuko kimwe cyane. Urundi ariko birigaragaza. Uretse amatiku y'abantu birigaragaza. Hanyuma rero ikiraka wagihombye kuko namaze kugitanga. Bahahingiye 2000 kandi wowe wacaga 5000. Kandi batarahinga. Ntabwo barahahinga, arahazindukira. None se urajya mu rugendo? Namaze no kumwishyura. Nanjye kuyagabanya. Oya, namaze no kumwishyura, byarangiye. Rero iyo wirangayo, buryo iyo bitinze birapfa. Uzi ko nari maze gufata ikigare cyo hirya kuri wa mukecuru umwe wepfo, nzi ngo ndatumeza akavasi byo mwishyuraho. Tugende dupatane hariya mu muza ko ku munsi wo kuruhuka. Hariya nkuka. Ndayaguha ugende, tugende dupatane. Urimo gucuranga telefone. Reba ije byageze gute. Ukomeze, still running. Still running. Action. Action. Tugende dufatane hariya kuntu uza kuri voka, ubundi tugende nkwishyure nta Hano hariya mu nkuka se. Haruguru yaho ukuntu uza ahandi iruhande rwo kwa Nyeza. Hari ahantu ko hagoranyira. Hano sinjye ugabanyirije 500. Ntabwo njye mataganyura. Cyatanu. Njye mataganyura. Ariko urata yameza bwandiye ko nakimura akabazo. Oya, reka nkwereke. Bishop, urabizi ntabwo tubanye nabi. Igitoki usanga ubundi cyaguye. Ubwo nyine nkubwire ntabwo tubanye nabi. Sibyo? Wowe tugende nkwereke ahantu ugira, ahubwo tuvugane, kuko ni naho hafite amafaranga menshi, wakwishyiramo abantuza abahinzi ukipatanira. Kuko njye sinjya mpemuka, urabizi. Ndabizi, nta kibazo, nta kundi. Rero tugende ahubwo dupatane dushyire mu buryo. Ariko rero kano gatoko ushatse n'undi wakampereza ukaba gatwara. Ubundi se buriya nta birarira, ntabwo ari bugiteme. Akora musaza nako kagasaza kagira amatiku.